Haleluya! Amen. Haleluya! Amen. Nitwa Amizero Jije. Tugiye kwigana amagambo avuga ngo ubutunzi buhishwe ibihe byinshi. Yesu yabwiraga udutekereza abantu babaga bamuteze amatwi. Yigeze kubabwira indabyo zo ku gasozi, ko ariwe uzitaho akazambika zitadoda. Arongera ababwira n'uko inyoni zidahinga kandi zidakorera amafaranga, Yesu we akomeza kuzitungisha ubuntu bwe. Maze avuga uko yita ku tunyoni tudahinga no ku turabyo tutadoda imyenda, ko ariko azakomeza kwita ku bantu be. Munsi umwe yababwiye undi mugani w'umugabo wari uri kwitemberera, maze agira ibyago arasitara, amano hafi gucika. Mbese yigeze gusitara akibuye ngo wumve uko biryana? Nanjye nigeze gusitara, maze mvuze induru ndarira cyane, kuko gusitara biryana. Maze yunamye ngo arebe ikintu asitayeho, asanga ni agasanduku bahishe mu butaka kari kuzuyemo izahabu, havamo ibihumbi byinshi cyane. Abona havamo inzu nziza cyane, abona havamo indagwa zo kujya agenderaho apakiye ibintu, abona havamo inka nyinshi. Kera, kuko na banki zabagaho, bahishaga ibintu byabo mu butaka, maze bapfa baterekanye aho babihishe, abana babo bakazicwa n'inzara. Gideyoni nawe marayika ajya kumutoranya ngo aho umugabo w'Abisirayeli yasanze ari gusekura ingano ngo acukure azihishe Abamidiyani batazitwara. Wa mugabo nababwiraga, muzi igitangaje yakoze? Yarongeye afata ibyatsi n'ibitaka, ka gasanduku aragahisha nanone, maze asubira iwe mu rugo, agurisha ibyo yari afite byose, maze araza avugana na nyiri hantu, maze arahagura. Akimara kuhagura, asangamo bwa butunzi bwose, maze arishima cyane, akuramo ibyo yari akeneye byose, ahinduka umukire cyane. Yesu yaravuze ati: "Ubwami bwo mu ijuru nabwo nitumenya ko bufite agaciro, tuzemera kurekura byose maze tububone." Igihe kimwe umwana yabajije mama ati: "Ese nimba mukuru nzakuraho intebe zo mu nzu na firigo na televiziyo n'ibintu byose n'imyenda?" Mama aramubwira ati: "Nuzaba ufite Yesu, uzaba ufite byose." Abakorosayi igice cya 2, umurongo wa 3, Pawulo yaravuze ati: "Muri Kirisito nimwo ubutunzi bwose bw'ubwenge no kumenya bwahishwe." Mbese yishimiye kwakira ubwo butunzi buhishwe muri Yesu Kirisito? Shyira ikiganza hejuru maze dusenge. Data wa twese uri mu ijuru, Mana y'urukundo n'icyubahiro, uduhe Kirisito tubere ubutunzi buhishwe, mu izina rya Yesu, amena.